Yesu nashimwe nongeye kubasuhuza nshuti bakunzi ba channel yacu ab'Imana bera. Mwarakoze cyane ubwo mwagiye ku subscribe mugakanda. Imana ibaha imigisha. Ndagira ngo nkwibutse rero ushobora kujya muri YouTube yawe ukandikamo ijambo ab'Imana bera mu nyuguti ntoya, warangiza ugakanda subscribe. Ushobora no kujya kuri TikTok warangiza ukandikamo ijambo ab'Imana bera ukakanda followers. Imana ibaha imigisha. Ndagira ngo mwibutse yuko ibyo ngibyo bibasha gutuma ubasha gukurikirana andi mavuga butumwa, ibyo byose bibasha gutuma ukurikirana ubundi butumwa Imana iba yaduhaye. Imana ibaha imigisha myinshi. Reka rero suhuze abari mu bihugu bya Kongo, abari muri South Africa, reka nongere suhuze abari mu bihugu by'i Burundi bino byacu by'abaturanyi, reka suhuze abanyarwanda bose aho muri, kandi nkomeza mbabwira ni mukomere ndabizi ko turi mu bihe by'icyunamo, ariko mbabwira ngo ni mukomere, kandi Imana yacu ibakomeze, ibaha imbaraga zo kwihangana abagiye babura babo. Ndagira ngo mbamenyesha nini muhumure, Uwiteka aracyicaye ku bwami bwe kandi aracyatabara kandi aracyakomeza amavi y'abantu bagiye batenebutse. Imana rero ibaha imigisha kandi namwe mwihangane abantu mwagiye mwese mubura abanyu. Reka tuvuge ngo genocide never again kandi ntizongere kuba ukundi. Reka rero banyarwanda turwanye kandi turwanye ingengabitekerezo iyo ariyo yose. Genocide ntizongere kubaho ukundi mu izina rya Yesu. Rero nongeye gusuhuza abari muri za Canada, abari mu bihugu bya Amerika, abari mu bihugu by'Abarabu, abari mu Burundi. Reka nongeye mbasuhuze abarundi b'ishuti zanjye, abarundi b'abaturanyi, abarundi b'imiryango. Ndabasuhuje mwese mbahaye yambu nyinshi cyane. Reka suhuzemo abantu bagiye batuye hirya no hino ku isi. Imana ibaha imigisha. Uyu munsi rero twabazaniye amavuga butumwa kandi twabazaniye ijambo ry'Imana. Reka dutangire dusenga ubundi tubone kubagezaho icyo Imana yashize ku mitima yacu. Reka rero dusenge, ariko ndarika babakecuru, ndarika babasaza, ndarika babakobwa, ndarika babasore, ndarika ababyeyi, ndarika abagabo ndetse n'abana batoya mwese. Reka mbararike mwegere amacano yanyu ndetse n'amateleviziyo yanyu, ubundi mbasengere kandi dusenge mu izina rya Yesu. Ndagira ngo mumenyeshe ngo uyu munsi ikibazo cyawe kirakemuka. Ndagira ngo mumenyeshe ngo wowe utari ufite kwizera, uyu munsi ugire kwizera, kuko Imana isumba byose iri mu kazi kandi irimo irakora. Ndagira ngo mubwiye ngo Imana iracicaye ku ntebe yayo y'imbabazi ndetse y'ibambe. Reka dusenge rero mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, ubundi mbahe message zanyu. Mana data twese mubye mwiza mukunzi waremye isi n'ijuru, turagushimiye turaguhimbaje. Nukuri muri ibi bihe twibuka abacu, mwami udukomereze amaboko, udukomereze amavi yasukumwa, kandi ni wowe uduha imbaraga abarambiwe abatishoboye ukabongereramo imbaraga. Mu izina rya Yesu duha intege nyinshi, uduha imbaraga, uduha amavuta, uduhe kwihangana, kandi mu izina rya Yesu turakumira ibibi n'ibisa nabyo. Mu izina rya Yesu mu gihugu cy'u Rwanda turahahamagaza amahoro, turahamagaza gukomera kwawe. Uwiteka Mana uri Imana itabara igatabaruka n'itsinzi. Reka wite ku babyeyi, reka wite ku bagabo, reka wite ku basore, reka wite ku bakobwa, reka wite ku bantu bose. Uwiteka Mwami bagushakana umwete, reka buri wese umusubize, reka buri wese ugusenga akubone, kandi imbaraga z'Uwiteka Imana zisure buri wese, zigenderera igihugu cy'u Rwanda, zigere mu bayobozi bo mu nzego zo hejuru, icyubahiro cy'Imana kigere mu bayobozi bo mu nzego zo hasi, icyubahiro cy'Imana kigende mu bayobozi bakomeye ndetse n'aboroheje, kandi amavi yose agupfukamire Mana, isi yose kwambaze. Uwiteka Mana uhimbazwe, kuko nta wundi wo guhimbazwa atari wowe.
Mana turagusenze cyane kugira ngo urengere abayobozi bacu, ubongerere ubwenge, ubongerere imbaraga, kandi ubagarukeho bundi bushyashya. Reka aba bose mwami wararitse babashe gukurikiranira ivugabutumwa, nabubaha imbaraga, ubagirire neza, kandi agakiza gasakare ku isi hose. Reka ibihugu byo hirya no hino, ibiri mu ntambara, ibiri mwami Mana mu mahoro adatekanye, reka ubishyiremo amahoro, reka ushyiremo mwami Mana isumba byose umutekano udasanzwe. Reka ugende mwamuhagarika indwano hirya no hino, maze mwami Mana isi yose yuzura agakiza kawe, yuzura amahoro. Ndakubashye, ndagushimiye. Ngaho reka ibyo watugejejeho mwami waduhaye kubwira ubwoko bwawe bubyumve bunezerewe kandi neza biboneke. Nanjye mbyatse Imana nizera izina rya Yesu, amen. Nongeye kubasuhuza rero. Yesu nashimwe. Amazina nitwa Nduwimana Jean Claude. Ushobora kuduhamagara kuri 07823242 cyangwa se ukaduhamagara kuri nimero yacu yindi ya 0772111777 ni 2817 cyangwa se 07823242. Imana rero ibaha imigisha. Reka dusome rino jambo ry'Imana riri muri Esiteri ibice 6 umurongo wa mbere. Dusome twumve uko havuga. Ndagira ngo mwibutse yuko uyu munsi Imana ije kubuza amahoro ibyakubuzaga amahoro. Imana ije kurwanya ibyakurwanyaga. Imana ije kugutabara weho wari wihebye, weho wari urushye, weho wari unaniwe. Ndagira ngo mumenyeshe ngo umwami Yesu araje, kandi Uwiteka Imana ije gutabara bayiringiye, ije gutabara bayambaje, ije gutabara buri muntu wese ufite ibibazo. Ndagira ngo mumenyeshe ngo akira ubutabazi bw'Imana, akira imbaraga z'Imana. Weho wari utenebuwe n'amagambo, akira imbaraga z'Imana. Weho wari utenebuwe no kubura akazi, akira akazi mu izina rya Yesu Kristo. Weho wari utenebuwe n'uburwayi, akira gukira mu izina rya Yesu Kristo. Ndagira ngo mumenyeshe pare Uwiteka Imana aje kukurengera, aje kugutabara, kandi aje kukurwanirira. Ndagira ngo mumenyeshe ngo weho wari uri mu bwigunge, weho wari unaniwe, weho wabonaga ibibazo byarabaye byinshi, weho wabonaga za karande zarakuzengereje, uyu munsi Uwiteka avuganye nanjye, ambwiye neza akazigucijije. Ndagira ngo mubwire ngo kiranuka. Niyo password munze kubabwira. Ukizwe ku gatoya na kanini, ubundi Imana yakiraje kandi ntitinze. Haleluya. Imana yakiraje rero ntitinze. Nagira ngo mubwire ngo Imana ikoherereza umutabazi ukomeye agutabare kandi akugeze kure cyane. Imana ikoherereze umutabazi. Reka dusome rero mu izina rya Yesu igitabo cy'umuhanuzi Esiteri, twumva ukuntu havuze. Ibice 6 umurongo wa mbere. Dusome mu izina rya Yesu. Haravuze ngo umutwe w'ijambo uravuze ngo umwami amenya ko Morodekayi ari we wamuburiye. Iryo joro umwami abura ibitotsi, niko gutegeka ko bazana igitabo cy'ubucurabwenge bagisomera umwami. Basanga byaranditswemo yuko Morodekayi ari we wareze abagabo babiri bo mu nkone z'umwami zarindaga irembo. Haleluya. Aba bagabo babiri barindaga irembo bitwaga, umwe yitwaga Bigitani, undi yitwaga Tereshi. Yuko bashakaga kwica umwami Ahasuwerusi. Umwami arabaza ati, mbese Morodekayi yuwanyijije Imana ikoherereza umwami w'umutabazi Ahasuwerusi, cyangwa se umwami Yesu azaba ari ugutabara? Umwami arabaza abahereza be ati, mbese Morodekayi uyu Morodekayi uwo hari ishimwe yahawe cyangwa icyubahiro yahawe bamwitura ibyo? Abagaragu b'umwami n'abahereza baramusubiza bati, ntacyo yahawe. Umwami arabaza ati, ninde uri mu rugo? Ubwo yabazaga abahereza be. Nuko abahereza baramubwira ngo kandi Morodekayi, kandi ubwo Hamani yari ahagaze mu rugo rw'irembo
rw'imbere ibwami azanwe no kuvugana n'umwami ngo amusabe kumanika Moridekayi ku giti yamuteguriye. Yesu ashimwe. Uyu Hamani ndagira ngo mwibutse ntago yuzuzanyaga na Moridekayi, kuko impamvu batuzuzanyaga, uyu Hamani yari umunyacyubahiro hari ibwami, ariko nubwo yari umunyacyubahiro Moridekayi yarindaga ku irembo ry'ibwami, ariko yari yararahiye yuko nta wundi muntu azigera apfukamira, nta wundi muntu azahereza icyubahiro uretse Imana isumba byose. Haleluya. Hanyuma Hamani yajya atambuka ku irembo ibwami ashagawe n'ingabo, akabona abandi bose baramwubamira baramupfukamira, ariko Moridekayi agasigara ahagaze. Hanyuma Hamani ngo aza kubaza Moridekayi ati niki gituma wowe wa Muyuda we utapfukamira? Ndagira ngo nkubwire ngo icyubahiro cyo mu isi ntacyo, ariko icyo mu ijuru nicyo gikomeye. Hanyuma ngo Hamani ngo abaza Moridekayi ati niki gituma wowe utapfukamira? Nuko Moridekayi aramubwira ngo jewe nta wundi muntu nzubararira, nta kindi kigirwamana nzapfukamira uretse Imana isumba byose yo mu gihugu cyo mu ijuru. Haleluya. Abantu mu gihe hagaze ku ijambo, abantu mu gihe hagaze ku ntego, abantu mu cyubamira Imana isumba byose, Imana ibaha imigisha. Nta wundi wo kubahwa uretse Uwiteka usumba byose, nta wundi wo gupfukamirwa uretse Imana isumba byose. Yego Bibiliya iravuga ngo abo kubaha mu bubahe. Ni ukuri umuntu niba akwiriye icyubahiro cye mukimuheshe, mukimuhe, ariko cyane cyane muzirikane yuko icyubahiro cya mbere ari cy'Imana isumba byose. Kuko itangirira igice cya mbere umurongo wa mbere haravuze ngo mbere na mbere Imana, banza Imana, hanyuma numara gukurikizaho Imana, numara kubanza Imana, banyacyubahiro yahaye icyubahiro ububahe, ariko wabanje iki? Wabanje isumba byose. Imana ishimwe. Hanyuma ngo Hamani ngo ararakara ngo kubera yuko Moridekayi yamubwiye ko ngo nta wundi azapfukamira ngo uretse Imana isumba byose, ngo Hamani aribwira mu mutima ati uyu Moridekayi ngomba kumwica kuko atajyamo icyubahiro. Ngo ariko Bibiliya ivuze ngo iki? Hamani ngo aribwira mu mutima ngo Moridekayi wenyine kumwica ntacyo byamarira, ngo bose babimenya, ngo ahubwo reka atsemba Abayuda bose. Yesu ashimwe. Hanyuma Moridekayi uyu nguyu Hamani yatekereje kumutsemba, barabikururana ageze ubwo Hamani amanika igiti mu irembo ry'iwabo ndetse mu rugo iwabo. Hanyuma ngo muri iryo joro, nibyo Bibiliya yatugerejeho, ngo muri iryo joro umwami abura ibitotsi. Umwami abuze ibitotsi kubera iki? Umwami abuze ibitotsi ku bwawe, umwami abuze ibitotsi ku bw'inzara wararanye, umwami abuze ibitotsi ku bw'amafaranga ubura, umwami abuze ibitotsi kubw'urara hanze, umwami abuze ibitotsi kubw'urugo rwawe rutubatse neza, umwami abuze ibitotsi. Ikirenge yabuze ibitotsi ku bwa Moridekayi, kuko Imana isumba byose yagiye gutabara Moridekayi kubera yuko yabonaga Hamani ashaka kumwica, kuko ngo yari yarangije kumumanikira igiti ngo cyo kumubambaho. Haleluya. Ariko ndagushimira wa Mana we, wakira ibyubahiro byawe, wakira ibyubahiro byawe Imana isumba byose, kuko ujya udutabara abarozi bataradufataho ijambo, ujya udutabara mbere yuko batwica, ujya udutabara mbere yuko batwanga, ujya udutabara mbere yuko badufunga, ujya udutabara mbere yuko baducunaguza bakatuvugaho amagambo atariyo, ujya udutabara Imana isumba byose. Uyu munsi ndagutegekeye mu butware yamaye ikoherereza umutabazi ukomeye w'ibwami, ari wa Ahasuwerusi, azabane nawe, aza kwibuke. Imana imubuza amahoro muri uyu munsi wose, muri aya manwa yose, aho ugenda mu kazi, aho uri mu kazi, mu byo uri gukora, Imana imubuza amahoro, imwohereze aza gutabara. Haleluya. Bibiliya ivuze ngo iki? Rove kire sayine mando jezima. Bibiliya iratubwiye ngo muri iryo joro umwami abura ibitotsi. Ngo amaze kubura ibitotsi, vuga ngo abuze ibitotsi ku bwa Moridekayi. Moridekayi yashakaga kwicwa, ariko ngo yicwa na Hamani umwanzi we. Ngo wari utegereje ngo ahagaze mu rugo imbere, ngo ategereje ko buri buce, ngo bucya, ngo bwamara gucya ngo akaza gusaba umwami, ngo yamara kuza kumusaba umwami, ngo Moridekayi ngo yamara kumuhabwa, ngo akagenda akajya kumumanika. Ariko ndashimira Imana isumba byose yuko uyu Moridekayi atahawe Hamani. Humura,
humura nubwo bakuroga bavuga ngo urarara upfuye ntabwo ugipfuye. Humura nubwo bakuvuga bavuga ngo bararara bagufunze ntabwo ugifunzwe. Humura nubwo bakucunaguza bakakwicisha inzara bakabona yewe utazaramuka utazabaho. Ndagira ngo umenyeshe ngo Imana ikongerera ibihe byo kubaho. Ndagira ngo umenyeshe ngo ibyakurwanyaga n'ibyaguhigaga byose Imana ibyambuye ijambo, Imana ibiburishemo, kuko ari Uwiteka Uwera w'Abisirayeli ari uvuganye nawe. Yohereje umutabazi, yohereje Ahasuwerusi kugira ngo aze mu byawe, yohereje marayika Mikayire kugira ngo azarwane intambara uhora urwana. Ndagira ngo mumenyeshe ngo yohereje Imana isumba byose marayika Gaburiyeli kugira ngo azane ibisubizo by'ibyawe. Haleluya! Imana ishimwe, Imana ihimbazwe, kandi Imana ishyirwe hejuru. Uyu Hamani rero ngo ntabwo yabashije kwica nde, ngo ntabwo yabashije kwica Moridekayi. Impamvu atamwishe ni iyihe? Nuko ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo iki? Ryatubwiye ngo Hamani uyu Imana yabujije amahoro Ahasuwerusi. Imaze kumubuza amahoro ngo aragenda. Amaze kugenda ngo mwijoro aryamye abura ibitotsi. Amaze kubura ibitotsi ngo ategeka yuko bazana igitabo cy'ubucurabwenge, igitabo cy'ibibera ibwami, igitabo cy'ibyandikirwa ibwami. Haleluya! Uyu munsi Imana yubure dosiye y'imirimo yawe. Uyu munsi Imana yibuke imirimo wagiye ukora. Uyu munsi Imana yongere igutekerezeho, yibuke igitabo cy'imirimo, yibuke igitabo cy'ibyo ujya ukora. Uyu munsi Uwiteka Imana agira ate akwibuke, kuko ari Imana isumba byose. Haleluya! Uyu Moridekayi ngo uyu mwami bamuzanira igitabo ngo aragisoma arakigenzura agwa ku nkuru ya Moridekayi. Haleluya! Uyu munsi Imana igwe ku nkuru yawe. Uyu munsi Imana ize mu byawe. Uyu munsi Imana ikwibuke. Uyu munsi Imana igutekerezeho. Uyu munsi ravekire sayine mando jezimora. Uyu munsi ikwiyereke, ikwereke ubwiza bwayo, kandi ikwereke kurabagirana kwayo. Haleluya! We wari umaze uburwayi igihe kirekire, wari umaze igihe urwaye, ndagira ngo mubwiye ngo akira gukizwa n'Imana. We waribwaga mu kiziba cy'inda akira kuvurwa n'Imana. Weho warwaraga umutwe ukomeye cyane akira kuvurwa n'Imana isumba byose. Weho warwaraga yewe amaguru akira kuvurwa n'Uwiteka. We warwaraga umugongo akira gukizwa n'Imana. Tokide shayine akira kurengerwa n'Uwiteka. Ndagira ngo mumenyeshe ngo Uwiteka Imana aje mu byawe. Inyatsi zarakuzengereje ariko Imana igukuyeho inyatsi. Abantu ngo bagutwaye imyenda utazagira icyo ugeraho, Imana ibitesheje agaciro. Abantu ngo bagutangiyeho itungo ngo ry'ibara rimwe, Imana ibitesheje agaciro. Abantu bakugiriye mu bapfumu, uyu munsi Imana ibitesheje agaciro. Ndagira ngo nkubwire ngo nta mahoro y'umunyabyaha ni ku Uwiteka avuga. Ariko humura wowe, komera, izera Uwiteka, ukiranuke ku gato na kanini, wirinde icyaha n'igisa nacyo. Ubundi nakubwiye ko nta juru y'umusambanyi ribaho, nta y'umwibone ribaho, nta juru y'umutinganyi ribaho, nta juru y'umwicanyi ribaho, nta juru y'uwanga mwene se ribaho. Ndagira ngo nkumenyeshe ngo wowe kiranuka gusa, ubundi wera imbuto zikwiriye abihanye. Imana iraje kandi ntitinze. Uyu nguyu Ahasuwerusi ngo arasoma arabaza ngo mbese Moridekayi wangiriye neza ni iki mwamwituye? Hari icyo mwamuhembye? Hari icyo bayirase mwamuhaye? Mumwitura ko yangiriye neza? Ngo abahereza b'umwami bati ntacyo mwami. Umwami bimurya ahantu. Ngo arabaza ngo none se ninde uri mu rugo? Ngo baramubwira ngo Hamani ni uhari. Ngo kandi Hamani yari ategereje ko buri buke aza gusaba nde Moridekayi ngo bamumanike. Hanyuma umwami ngo ahamagaza Hamani, aramubwira ngo nimumpamagarire Hamani aze hano. Hanyuma Hamani ageze imbere y'umwami, kubera ko yari igisonga ngabo gikomeye, ngo umwami Ahasuwerusi aramubaza ngo mbese Hamani we, umuntu umwami akunze kubaha yagirirwa ate? Haleluya! Yagirirwa ate? Ngo nuko Hamani aribwira mu mutima aratekereza ngo mbese hari umuntu umwami yakunze kubaha kundusha? Haleluya! Kuko yumvaga ngo ari we wa mbere ibwami, ari we wari uhagarariye wakurikiraga umwami.
ngo aravuga ngo mbese hari umuntu umwami yakunda kubaha kundusha. Ndagira ngo nkubwire ngo umwanzi wawe yumva ko ari we ugiye gutabarwa, ariko Imana uyu munsi imiranyije amaboko. Yesu ashimwe. Umwanzi wawe yumva nta cyiza cyakugeraho, yumva ahubwo ibyiza ari we byasanga, ariko uyu munsi ibyiza byari ku banzi bawe Imana ibibakuyeho, ibizaniye weho wakiranutse, ibizaniye wowe wabanye n'Imana ukirinda icyaha n'igisa nacyo. Akira ibisubizo by'Imana, akira ubutabazi bw'Imana. Yesu ashimwe. Ngo arangije ngo aravuga ngo umuntu umwami akunze kubaha, uwo ni Hamani uri gusubiza umwami. Umuntu umwami akunze kubaha bazana ifarashi y'umwami bakayimugendeshaho. Yesu ashimwe. Bazana ikanzu y'umwami bakayimwambika, bazana ikamba ry'ibwami bakarimwambika, bazana impeta y'umwami bakayimwambika. Ubundi si ibyo gusa saho birangiriye, bagahita batora iki? Bagatora umuntu ukomeye ibwami, bamara kumutora bakamugenda batambagiza umuntu umwami akunze kubaha, bakamuga ngo uwo umwami akunze kubaha dore uko bazajya bamugenza. Yesu ashimwe. Wari umaze igihe kirekire udatambagizwa, ariko uyu munsi uje gutambagizwa n'Imana isumba byose. Ya farashi isobanuye gutambagizwa n'Imana, ya mpeta isobanuye impeta y'amasezerano, isobanuye ko wari uri mu gihe kitari cy'amasezerano, ariko Imana ikwinjije mu masezerano. Wari uri mu gihe yemwe cyo kubura uburyo n'icyerekezo, nta sezerano na rimwe ufite, ariko Imana yibutsa amasezerano, yibutsa icyo yakuvuzeho, yibutse kugutambagiza, yibutse kukwambika umwenda wera, wowe wiyeze gusa ukiranuke, kuko Imana ije guhemba no guhana. Imana irabyibutse, kandi Imana ije kukwibuka, ije kukurengera, ije kukwambika ikamba yuko wakoze neza, yuko wabanye n'Imana. Imana ishimwe. Reka dusome twumve. Ngo kandi ubwo Hamani yari ahagaze mu rugo rw'imbere ibwami, azanwe no kuvugana n'umwami ngo amusabe kumanika Moridekayi ku giti yamuteguriye. Ngo abagaragu b'umwami baramusubiza bati Hamani niwe uri mu rugo. Umwami ati naze. Nuko umwami araza, nuko Hamani araza, umwami aramubaza ati umuntu umwami akunze kubaha yagirirwa ate? Hamani aribwira ati hari uwo umwami yakunda kubaha kunduta. Hamani asubiza umwami ati uwo umwami akunze kubaha bazane imyambaro y'ubwami umwami ajya yambara, n'ifarashi umwami agendaho itamirijweho ikamba ry'ubwami, maze iyo myambaro n'iyo farashi babihe umwe mu batware b'umwami barusha abandi gukomera, bayambike uwo muntu umwami akunze kubaha, bamugendeshe mu nzira yo mu murwa ahetswe n'iyo farashi, barangurure imbere ye bati uku niko bazajya bagenza umuntu umwami akunze kubaha. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Bibiliya ivuze ngo iki? Bibiliya itweretse ko uyu Hamani yatambagije Moridekayi, kuko ku murongo w'icumi uvuze ngo iki? Haratubwe ngo nuko umwami abwira Hamani ati ihute wende imyambaro n'ifarashi uko ubivuze, ubigenze ucyo Moridekayi umuyuda wicara ku irembo ry'ibwami. Yesu ashimwe. Ibyo abana b'abantu bibwiraga ko bitazaba, Imana nibyiteganyije ko bibaye. Yesu ashimwe. Ibyo abantu bavugaga yuko bitakugeraho nibyo Imana igiye kugusohoreza. Uyu mwanzi wa Moridekayi niwe Imana yategetse ko atambagiza nde? Yatambagiza Moridekayi. Uyu munsi abantu bakwangaga barakugarukiye, uyu munsi abagufashe ijambo barakugarukiye. Imana yongeye kukurengera, Imana yongeye kukugarukaho bundi bushya, Imana yongeye kukuvuganira, Imana yongeye gutegeka kwambikwa imyambaro yera. Imana isumba zose ije kubana nawe. Ibyahishuriwe Yohana 3:5 haravuze ngo unesha niwe uzambikwa imyenda yera, ngo kandi Imana ntizahanagura izina rye na hato mu gitabo cy'ubugingo, ngo ahubwo izatura
turaturira izina rye imbere ya data n'imbere y'abamarayika be, ngo ufite ugutwi niyumve iby'umwuka abwira amatorero ye. Wowe icyo usabwa ni ukunesha, icyo usabwa ni ugutsinda, icyo usabwa ni ukwirinda icyaha n'igisa nacyo, ubundi Imana iraje kandi ntitinze. Reka dusome Yeremiya ibice 40:4 twumve. Haravuze ngo Yeremiya atumirwa i Misipa. Reka dusome mu izina rya Yesu. Haravuze ngo noneho rero uyu munsi ndakubohora ngukureho iminyururu iri ku maboko yawe. Nushaka ko tujyana i Babuloni uze tugende, nzakugirira neza. Ariko nudashaka ko tujyana tujyanayo urorere. Dore igihugu cyose kiri imbere yawe, aho ubona hakunogeye cyangwa hakubereye aba ari hujya. Iryo ni ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana yakubwiye ngo noneho uyu munsi Imana ikubohoye iminyururu yari kuboshye yose. Haleluya. Ngo kandi nushaka ko mukomeza kugendana muragendana nayo. Ngo kandi niba ushaka guhitamo izindi nzira, Yesu ashimwe, Imana irabigufashamo. Ariko ngo ishize igihugu imbere yawe ujya ushaka. Ariko Imana isumba byose ivuganye nawe ngo iminyururu iri kuboshye, iy'abarozi, iy'abagome, iy'abagambanyi, iy'abaguhiga, iy'abakwanga, iy'abagufata nk'ijambo, iyo yose Imana irayikubohoye mu izina rya Yesu, irayicagaguye. Haleluya. Reka rero tugire dusenge. Icy'ingenzi ni uko mesaje urazumvishe. Imana uyu munsi yari yaje kugukomeza, Imana uyu munsi yari yaje kukubohora, Imana uyu munsi yari yaje kukurengera, Imana uyu munsi yari yaje kugira ngo ifatanye nawe, yongere ibane nawe, yongere ikorane nawe iby'ubutwari. Imana uyu munsi yaje kukubwira ngo uhore uri maso kandi uhore witeguye. Ndagira ngo mumenyeshe ngo Imana iri kweza abageni. Ndagira ngo mumenyeshe ngo hora usenga, uhore usengera ubugingo bwawe, uhore usengera ubuzima bwawe. Birashoboka yuko uyu munsi igare ryawe ryaboneka cyangwa rikaba ejo bundi cyangwa mu kindi gihe. Niyo mpamvu usabwa guhora ukiranuka, ukera imbuto zikwiriye abihanye, ukazabona ubugingo buhoraho. Imana ishimwe. Rero nagira ngo mumenyeshe ngo uyu munsi Imana ikugirire neza. Reka dusozereze muri Yesaya ibice 40 twumve uko avuga, ndetse na Yesaya ndaje makubwire ubundi dusoze mu izina rya Yesu. Ijambo ry'Uwiteka riravuze umutwe w'ijambo ngo ijwi ry'urangurura. Yesaya ibice 40:1 kugeza ku 10. Haravuze ngo nimuhumurize abantu banje, mubahumurize, niko Uwiteka Imana yanyu ivuga. Muvuge ibyururutse imitima y'ab'i Yerusalemu, mukore muhabwire. Reka dusome mu izina rya Yesu. Nimuhumurize abantu banje, mubahumurize, niko Uwiteka Imana ivuga. Muvuge ibyururutse imitima y'ab'i Yerusalemu, mukomere muhabwire ko intambara zaho zishize. Haleluya. Kandi yuko gukiranirwa kwaho hakubabariwe, n'ibyaha byaho byose ko habihamiwe kabiri n'Uwiteka. Umurongo wa 3. Nimwumve ijwi ry'urangurura ngo nimutunganyirize Uwiteka inzira mu butayu, mugororere Imana yacu inzira nyabagendwa mu kidaturwa. Igikombe cyose kizuzuzwa, kandi umusozi wose n'agasozi bizaringanizwa. N'ahagoramye hazagorororwa, n'inzira zidaharuwe zizaharurwa. Maze icyubahiro cy'Uwiteka kizahishurwa, kandi abantu bose bazakibonera rimwe, kuko akanwa k'Uwiteka ariko kabivuze. Ijwi ry'urangurura 6. Ijwi ryaravuze riti rangurura, maze habaho ubaza ati ndarangururira iki? Abantu bose bameze nk'ubwatsi, n'ubwiza bwabo bwose bumeze nk'uburabyo bwo ku gasozi. Ubwatsi buraraba, uburabyo bugahunguka, kuko umwuka w'Uwiteka abuhusheho. Nukuri
abantu ni nk'ubwatsi. Imana ishimwe. Abantu ni nk'ubwatsi kandi Imana itugirire neza. Imana itweretse yuko abantu ari nk'uburabyo buraba bwarangiza bugahunguka. Niyo mpamvu nakweretse urugero rw'umuntu icyari cyo. Rero bamaso kandi uhore witeguye, kuko ijambo ritweretse ko abantu ari nk'ubwatsi buraba bugahita buhunguka bukuma. Imana ishimwe. Rero reka dusenge Imana. We wari ufite ibibazo, we wari ufite indwara, we wari ufite amakuba, we wari ufite ingorane, uyu munsi nakuzane message ivuga yuko Uwiteka kurengeye. Reka rero ukora ahantu urwaye cyangwa ufayota amazi tuyasengere, ubundi Imana ikuvure ikoresheje uwo muti. Imana itugirire neza. Mwami Yesu, mwana w'intama w'Imana, wowe ukuraho ibyaha by'abari mu isi, wowe utabara ugatabarukana intsinzi, nongeye gusengera abantu bose barwaye. Reka imbaraga zawe zibavure, reka ineza yawe bakize mu izina rya Yesu Kristo. Ndatokesha abazima abadayimoni, ndatwika nyabingi, ndatwika ibitega, ndatwika ibyiyoberanya, ndatwika ibirwanya abantu bawe mu izina rya Yesu. Ndaburizamo intambara z'amoko yose, ndazanisha amahoro mu gihugu cy'u Rwanda, ndazanisha amahoro mu bihugu byo mu isi byose mu izina rya Yesu Kristo. Uwiteka Imana, reka ujye uburizamo ibibi by'amoko yose. Reka imbaraga zawe zijye zirwana kandi zitsindire abanyarwanda. Reka imbaraga zawe zitsindire abakongomane, reka zitsindire abarundi, reka zitsindire abatuye isi bose. Reka Mwami Imana ugende ugere mu bihugu byo hirya no hino ku isi, maze ubashe utabara urengere. Reka buri wese urwaye umuvura indwara z'amoko yose kandi umukize umukijije. Urakoze nyakubahwa ko uyu munsi bumvishe ijambo ryawe kandi umanukiye kubarengera no kubagirira neza. Nanjye mbyatsi Imana nizera mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amen. Amahoro y'Imana bane namwe.